bavune bavandimwe dore application yagufasha gukuza channel yawe zaba subscribe zaba like zaba views rwose application irabikora gahoro gahoro mu buryo rwose bwizeye ukuntu hanyuma urayikurura urayidownloadinga kuri Play Store ukayestara ukashyiramo login email yawe hanyuma warangiza ukabanza ukareba amashusho y'abandi bashyizeho nabo bashakisha ukuntu nyine bakoresha iyo application ari byo kureba amashusho y'abandi bashyizeho bizara biguhesha ukoreramo amanota yo kuzamura channel yawe akaba ashobora kuza mu manota ariko akagaragara mu madolari ukayongera rero ukoresheje kureba amashusho cyangwa ama contents y'abandi baprodinze kuri no application birakora rero igaragoze haramutse hari service isa n'iya kwisobyeho wanyandikira muri comment agusobanurira izindi steps so then gerageza amahirwe yawe kuri iyo application. Iyo application rero ni iyihe? Ni application bita utubex. Utubex ariyo yiyingiye mubona hano njye namaze kuyinstora so nawe gerageze hanyuma ukore buno buryo nsa n'utangiye kukwereka ubwo twayifunguye content nyinshi ha tujya hano urabona hano jewe hanyuma uramaze kwa kulogingamo email yanjye so tugarutse hano ni gute washyiramo email kugira ngo unakomeze ukurikirane amashusho ariko wongera amata yo gukorera ushyiramo video yawe hanyuma bayire amanota uba wageneye video yawe ariko hanyuma babanje kuyakorera urebe amashusho y'abandi bloggers. So gice gikurikira ni ugusuzuma mu komenti hari ibibazo byagiye bitatse umuntu yabafasha kunoza duko za hano ku kamenyetso ko guteranya turabona hariya exchange title kano sayinamo content yawe konti nyine nayishyizeho kuri sorry gato ukaza gusetinga views coins time required ubundi n'amasegonda 60 ukaba hari n'igihe aba yiyongereye ku bushake bwawe bitewe n'amanota ufite kunangana ariko dusu